ibihe byiza mwese mukurikiye BTN TV aho muherereye hose mu cyo bigiye bitandukanye. Liliane waramutse. Waramutse neza. Amakuru y'iminsi. Nago yerukaga muri morning. Uje gushyushya mikoro. Yego. Eh ariko ubundi mwaramutse. Okay. Twishimiye kongera rero kukwakira muri morning live. Okay. Weekend yagenze neza. Ariko ntirangiye neza. Ariko muri make ntabwo irangiye neza. Naraye zigunda tega moto. Yes, nibyo rero nyine bita nyine uryama ibintu bimeze neza ukabyukira byahindutse. Nacyo tujye no kuganiraho ubu ngubu aho abantu benshi bari biteguye kuvuga bati ku itariki ya mbere z'uko gatandatu twa savinze date wa badukoreye inkuru nyinshi z'abamotari bavuga turiteguye turambaye. Abamotari batangiye gufata bimwe mu bipimo by'abamotari kugira ngo barebe ese kugera kuri ubu ikintu cy'abamotari gihagaze gite. Yego, abagiye kujya mu muhanda bameze bagiye gutwara abantu kandi urabizi ko kwicara kuri moto buriya kugira ngo uzicare kuri moto ubure kujya akantu kaguhuza na motari biragoye cyane cyane pe. Turiya tuntu rero sinzi igihugu turimo. Wow. Ariko aha mu Rwanda babaye bakibona amafoto by'amaganyira kure ati ntabi hari bakomeje kugenda babivuga bo ati noneho natwe tugiye kugira turatumye. Yego, ariko noneho abantu bari bamaze kujya muri modu nimugoroba navuganaga nabo navuga bati ati yewe tejo nzana gusura kubera ko moto zirahari gutaha ni saa tatu ati ndumva nta cyazambuza kugira gute kuba naza nkagusuhuza nkongera nkagenda. Bari bapanze gahunda zitandukanye hari abantu biga bugubu bagumye mu ngo zabo kuvuga ati ngenda tega bisi hano hari n'ahantu bisi zabo kuzibona zigoye. Yego, noneho ugasanga aya masaha bashyizeho saa tatu kuvuga tu kujya ngo ndari muri stade ngiye gukora mu mujyi nta kazi ufite mu mujyi. Yego, nta kintu ngiye gukora mu gace runaka ndebera mbere bireba urugo nibwo nzakora twa dusirikirasiyo twanjye. Ubwo rero ku itariki ya 18 Latifa twibutse neza dutete dutangirana n'iki kintu kijyanye na no kuba saba mutari gusa n'ingendo zihuza umujyi wa Kigali n'intara kugeza kuri saha nabyo byahagaritswe kuko ntabwo byemewe. Ku itariki ya 18 nibwo inama y'abaminisitiri yateranye ivuga ko hari bimwe mu bintu bifunguwe wajibona ko hari zimwe muri serivisi zagiye zifungurwa ariko baravuga bati ibijyanye n'abamotari ku itariki ya mbere rwose y'ukwezi kwa gatandatu abamotari namwe ntimugire ikibazo muzajya mu muhanda muzongera mukomorerwe ingendo zijya mu ntara ingendo ziva mu mujyi wa Kigali zijya mu ntara namwe rwose ntimugire ikibazo ku itariki ya mbere muzaba mwatangiye kuba mwakora za ngendo zanyu. Hari abantu baba bajya mu ntara mu bikorwa bitandukanye hari akazi bajya mu kazi hari abafite imiryango hari n'abajya kwivuza nka za Butaro na hahe ingendo zirakomeje zagomba kuba zikomeje kuri uyu munsi abantu bakomeje gukora serivisi zitandukanye. Hari n'abandi bantu Latifa wibuke neza bagifunga bavuga ati turafunze hari abantu bakoze ingendo n'amaguru basubira neza basubira iwabo bavuga bati n'umuntu ntacyo dufite hano turimo turahakora ntituzi n'igihe covid izarangirira. Icyo nzi cy'aba bantu ukwezi gushize bavuga ati cyansubiza i Kigali. Yego, ariko baracaye barongera bagaruka n'amaguru. Umuntu yabonye agerayo ariko ntiyagira gute ntiyakongera kugaruka. Umunsi w'ejo rero nijoro niho nagiye kubona mbona ubwo twari turangije amakuru hano y'icyumweru mbona rwose polisi itanze itangazo iravuga ati rigenewe abanyamakuru iravuga ati banyamakuru mwibutsa moto ariko ku munsi w'ejo ari akazi ariko none nubwo akazi kazatangira hari amabwiriza agomba kubahirizwa kugira ngo icyo n'ubundi bari bayamanutse banabyubahirije ati muzafata igitambaro mujye mushyira muri kasike cyane ugomba kujya na sanitizer niba ufite bari babyemeye niba utabufite umumotari azayiguhiriza. Ego, hagomba kubahirizwa ya metero mu gihe muri muri parking kwishyura kuri momo ngira ngo ejo mwire mubona na message zamubaze bavuze ivuga ziti unakanyenyeri nibi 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 ugashyiraho nuzo y'umumotari kuri umumotari nuko ubwa gahunda zose ubundi zari zaramaze gutegurwa uburyo abamotari bazajya mu muhanda cyane uburyo byose ngira ngo abantu bamaze iminsi bafite akazi harimo Tony Kuramba ndetse n'umuvugizi wa polisi Kabera avuga ati bamaze iminsi mu itangazamakuru umunsi ku wundi nkuru ku yindi bitegura bavuga bati ukuntu tuzagira gute abamotari bazasubira ngo imyiteguro mwe mwarimo ufite mu ngo zanyu hari n'abayobozi bari bafite imyiteguro nk'iyo ngiyo kuko ni ukuvuga ngo twarabibonye ko haba icyo gikorwa cyo gupima habaye ibyo byo kuba babibereka uburyo bazajya bakoresha izo mubazi hari abari batangiye kuzigura uburyo bw'ikoranabuhanga barabahuguye habaye guhugurwa cyane ariko noneho
ku isaha ya saa tanu itangazo rya polisi ryibutsa abanyamakuru kubwira abantu n'abamotari uburyo bazitwara niba ntibeshye ryasohotse saa yine na mirongo ine na ku isaha ya saa tanu na mirongo itatu na isaha itarashira neza haba hasohotse irindi tangazo risohotse noneho rivuye muri minisitiri w'intebe okay ko muri prime minister PM no washyize umukono kuri iyo tangazo sibyo ko kuri Twitter nta mukono ujyaho da ni itangazo bashyiraho nanone isohoka riri kuri Twitter abantu bari bazo bati se abantu bose bakoresha Twitter tukiraho ngaho Liliane abamotari baraye bogeje kasike arabaye bipimishije bagasanga nta covid afite baraye bashyushya moto ntabwo ari n'abamotari gusa ejo bundi ndimo ndera n'amakuru njyana namwe mwayikoze abashoferi batwara abakunyenda zo muntu bavuga bati twamaze gucekinga imodoka zimeze neza twamaze kumenya ko cyose dufite asiranse ni tayari mbese byose bimeze neza twiteguye gusubira mu kazi kacu ka buri munsi kugira ngo moto baraye bazishyushya hari n'abatwaye abagenzi mu rukerere na moto zari zaherutse gukora mbere y'ukwezi kuvuga niba udafite umuntu utwaza ibyo kurya n'abiriri cyangwa amezi abiri arashize noneho kandi ubike ko aba bamotari ikintu cyitwa abamotari ujya ubona ko nta bantu bakunze kugaragaza ibibazo byabo hano mu mujyi wa Kigali cyangwa abamotari no kuri kwimana barahangayitse kuko bafite ibibazo haba amakoperative yabo haba mu biki byose noneho bamaze amezi abiri badakora yego babwiwe ko ku itariki ya mbere bazajya mu muhanda yego itariki ya mbere yageze ati subiza ya moto yawe wongera uyizimye barabaye bazishyushya arabona abanyavuga ati twaraye dushyushya moto zabo yego bashyushije moto bashaka ibyangombwa amasiranse bagura sanitizers bagura udutambaro bagura udupfukamunwa mbese bari muri mudu bameze neza umumotari waryamye saa tatu kuvuga ngo ibintu biba kaduse nka ngiye kubigereranya n'ikintu ariko sinzi ko ako bityo biri kose bijya kumera kimwe ufite ubukwe kuwa gatandatu rero yakubise mwivi kubise mwivi neza rero oya ega usubira mu kazi wari umaze amezi abiri udakora abira narenga kuko abirangiye 21 z'ukwa gatanu niko yakundiye kumva ko umuntu afite ubukwe kuwa gatandatu bukwe kuwa gatanu saa sita z'ijoro na 45 umuntu akaburirwa irengero yego ni nk'ibi ngibi barafite saved date yashyize amezi ukwa gatandatu ngira ngo rero baradusangiza ibitekerezo kuri nimero zitandukanye kuri screen urahamagara kuri 0783 6385 0 cyangwa se wohereze igitekerezo kuri 0783 6386 kugira ngo dusangire ijambo baba ari abamotari abo muri mwarimu kazungazanye kazungazanye kuwa gatanu namubwiye ntiduhure kwa mbere ariko natinye kumuhamagara yaba ari n'abandi bantu hari abo n'abamotari gusa tugarutse ku ngendo zijya mu ntara hari aba bakozi bo mu rugo ni imiryango yacu n'ubwo wabyangana niwe wabyemera kuko mu rugo ni parti ya famiye yawe hari abari bamaze igihe badataha ubunane bwasanze n'ahangaha akavuga ati mu gihe agiye gutaha kuri pasika hakaba hajemo kovide umva ko aheruka mu rugo kera aravuga ati nibimara gucururuka kovide yakize meze neza batse n'uruhushya rwose bamabuja babemereye bati tuzagenda ku itariki ya mbere niyo wagaho ku itariki ya kabiri niyo wararugarutse bitewe n'ahantu utuye ariko ukareba umuryango wawe ukuntu umeze ukaba wabasigira n'ayo hari abantu noneho bakorera mu ntara ratifa ugasanga umuntu afite akazi ko mu ntara ari ku wa gatanu arataha mu mujyi wa Kigali ugasanga umuryango we agasanga abana be agasanga umugore we uwo muntu amaze amezi abiri ari mu ntara yabuze uko ataha kuko nta modoka zari ziri kugenda kandi kampani zose ntabwo zifite nibaza ko na kampani zitari zemewe kuba zazana abantu hano mu mujyi wa Kigali wa muntu nawe rwose kugeza kuri ubu cyonzi cyo aravuga ati yaba ari umuryango w'i Kigali rwose ntakunda yaba ari ahari ariko nanone ikindi kintu turimo turarebaho cyane ku munsi w'ejo aya matangazo aratinda amatangazo aratinda cyane aratinda reka nkubwize ukuri ni uko nyine abanyarwanda turumvira ni na byiza pe ko abanyarwanda twumvira ariko icyo nzi cyo hari abamotari bari kubyukira mu muhanda sinzi ko batanabyukiye mu muhanda hari abakoze hari iri tangazo ryasohotse noneho ryaje risohotse ririza kuri Twitter
Iyi Twitter nyaboneka abayobozi ntago abanyarwanda bose bakoresha Twitter. Ni ukuvuga ngo aya makuru yo kuvuga ngo itangazo rya rya risohotse yavuzwe mu gitondo ni ya makuru yo abantu batangiye kumenya mu gitondo. Kandi kakubwiza ukuri ufite gahunda nkingi uvuga ngo akazi. No na radio sinzi kuyumva. Ntago uyumva. Hari abamotari baryamye kare. Aho kasike yawe iherereye. Hari abaryamye kare nkuko nanyira sanze itangazo rya risohotse riri saa 3 n'igice umuntu akaba yari akavuga ati hari n'abantu bungure gato taramenya ko umuntu za izo bazi habongeye kuzihagarika. Hari abantu batabizi. Hari abantu batabizi ubu turi kubivuga ubu ngubu ari bwo mugira gute ari bwo barimo barabimenya. Itangazo rije nijoro rije hehe rije kuri Twitter. Urikumva iyo Twitter uwo motari ntayafite. Uwo motari wose kuva mu ntara ntayafite. Sibyo no kuvuga ngo Twitter n'izi smartphone ntago banyarwanda bose bazaksesinga kugura izi telefone. Yego. Kuko zirahenze. Ziracyahenze. Tureke no kuvuga ngo ziranahenze Liliane ntago nange nabo ndi bukumenyeshe nigeze ngo ncike urwego rwo hejuru. Liliane niyo ngukeneye ndaguhamagara. Iyo naguhamagaye nkakubura nkohereza ubutumwa busanzwe. WhatsApp izari opsiyo ya nyuma kuvuga ngo. Ni ukuvuga ngo iyo umbwiye ngo ngiye washatse kuri WhatsApp urambura ngo wambuze kuri Instagram wambuze kuri Facebook ntago washatse. Urampamagara cyangwa ukanyoreza ubutumwa bwa 12 nta muntu utajya ubona ubwo butumwa byanze bikunze. Ni ukuvuga ngo rero niba ufashe itangazo nk'iri riremereye ukarinyuza kuri Twitter saa 5:40. Iyo Twitter hari n'abantu bo basirimu batarayijyaho rega. Oye, naseka nkubwire. Twitter ntuyiriho. Ni hose wayibonye bwa mbere. Ni hose nayibonye nyine. Uwo ryaciye ahandi hantu uraribona. Nanjye mbibona ntabwo nayibonye kuri Twitter. Naciye kuri status z'umuntu, maze ufite amakuru update. Ni ukuvuga ngo icyo wenda twavuga ni uko wenda kubi iri koranabuhanga rihari riradufasha pe birumvikana. Ariko nanone harebwe ikintu cyakorwa kugira ngo abantu babashe kuba bamenya amakuru ariko bitanyuze kuri izi Twitter. Itangazo rya Ministeri y'Ubuzima rivuga ku bantu barwaye niba umuntu yarwaye dore ko ejo bundi twageze n'ibyago umuntu umwe arapfa. Yego. Iryo tangazo ku nshuro ya mbere urisanga kuri Twitter. N'abanyamakuru benshi barivuga rwose 90% nibo baba babibonye kuri Twitter. Harebwo ubundi buryo bwakorwa kuko dufite itangazamakuru rinini cyane. Turakora amasaha buri saha icyo nzicyo ku gitangazamakuru haba hariho ikiganiro runaka. Yego. Naho atarimo ikiganiro runaka washyiraho na scroll nk'iriya. Abantu bamwe bakabatangira kubimenya. Dufite amatelefoni. Dufite uburyo bwinshi bushobora kwifashishwa. Ariko iyo Twitter, n'abantu b'abasirimu, hari abantu b'abasirimu benshi batazi n'iyo Twitter, batazi n'ikikora, batazi n'umukora. Hari n'abatazi kuyikoresha, hari n'abatayikunda, avuga ati ndayifite ariko ntabwo ari ibintu byanjye. Ni ukuvuga ngo rero harebwe iyindi nzira yo gucishamo ubu butumwa kugira ngo abantu babashe kugera gute babashe kubabibonye. Hari abayobozi b'inzego zibanze. Niba wohereje mudugudu nakohereza mutwara sibo nakohereza baba ndi bakorana bose birangira bigeze ku baturage kuko byanze bikunze. Hari groupe urimo y'abantu nyine bakugezaho amakuru umunsi ku wundi. Ikindi kandi tutarebye ngo uyu mirongo wenda binyuzwamo ngo batumenyeshe. Harebwe amasaha hasohoka aya matangazo. Kuri ku Imana saa 5 n'igice. Mudufashe kugira ngo harebwe amasaha itangazo rya Ministeri y'Ubuzima risohokeraho. Itangazo nk'iri ngiri rireba ririse nabwo ko ari itangazo ririse rinakomeye. Iri ni itangazo rikomeye cyane. Abantu baryamye. Yego. Usohoye itangazo. Iryo tangazo abantu bose nta nubwo wari wa munsi. Niyo mpura n'umumotari ndizera ko na polisi niba wanahuye n'umumotari nta kintu ugeze gutwara. Nta kintu bamutwara rwose. Ntabyo yaraze. Ni ukuvuga ngo hari abantu tugeze hafi saa 2 batazi ko moto kugeza kuri ubu zitemerewe kujya mu muhanda. Niyo wenda yaba anabizi cyangwa se yaba byiteguye wenda wavuga ati mwarimu bizi yuko uyu munsi hari buze gusohoka itangazo ryemerera cyangwa ribuza. Wari umunsi wo kuvuga ngo twiteguye gusubira mu kazi. Nta tangazo ryari rihari ngira nimba warebye n'amakuru cyane yo kuri arabiye tubyoroshye. Bari bavuze bati gahunda ni munange udupfukamunwa turahari abamotari bari tayari. Ndi kukubwira n'amakuru yo kuri kuvuga mu byo bitangaza amakuru bitandukanye. Polisi yasohoye itangazo saa 4:40 ry'abanyamakuru yuko mu gitondo tugomba kugera gute. Iri tangazo ko ndifite ngiye nari kusomeye nibura nkasomaho gakeya ukumva iryo tangazo uburyo ryazaga rivuga ko ryemezaga ryageraga riti nk'uko byatangaje mu itangazo ryashyizwe ahagaragara nyuma y'inama y'abaminisitiri yo ku wa 11
n'umunani z'ukwezi kwa gatanu polisi y'u Rwanda iramenyesha abatura Rwanda ko ejo tariki ya mbere moto zizatangira gutwara abagenzi ingendo hagati y'intara zitandukanye ndetse n'umujyi wa Kigali zisasubukurwa ariko hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 itangazo rya sote saa 4:40 yego hayta haze rindi abantu bavuga ati boke polisi amazuka irongera bishimanye noneho twiryamye nta n'umuntu wabiteze ngo iritangazo ntaga riri ya Liliane sinirya batuvuga ngo bivuge wenda ngo ni iryo umuntu ni irya polisi y'u Rwanda imaze iminsi mwitangaza amakuru iri rwose rwose n'ije byasohoye iritangazo ni itangazo rigena abanyamakuru abanyamakuru natwe rero ubwo tubonye itangazo nk'iri ngiri umuntu arya harabese bari breaking news uratangira ukarivuga ni ukarishyira muri za groupe mu makuru hose no mu mwanya w'indirimbo habonetse makanya wayivuga uricisha mu karivuga noneho babantu bose rero bati ahubwo abantu barajya kuvuga ati makuru cyonzo ntago bakorana n'ubuyobozi kuko ntago kuko ibintu batubwira nabi buriye nibyo bana kuko icyo twari tumaze kuvuga no kureba amasaha aya matangazo by'umwihariko aza noneho abuza abantu gukora ikintu runaka uranyemerera noneho nsome bimwe mu bitekerezo by'abantu nyuma y'iri tangazo uyati kuko itangazo nk'iri riza ritinze bigeze aha koko abo rigenewe nyeka ko bataribonye rwose kuko ni ntibanakoresha Twitter bimwe n'ure twavugaga uyati wasanga nabo bategereza raporo zivuye mu nzego zo hasi kandi ziba zatinze nyuma nabo bagakora inama bagafata umwanzuro ikingiki nta muntu cyanze yuko inzego zo hasi zitanga raporo yego ariko nkuko twabivuze nago wari umunsi wo kugera gute wo gutangiraho ya raporo cyangwa se wo gutangiraho ryatangazo wari umunsi usanzwe wo kwitegura kugira gute gusubira mu kazi nkuko bazi kubivuga n'undi polisi yari amaze gutanga go ahead uyati yampaye inka ati nari nakatishije ngira ngo ugeze kuvuga n'abandi bari bakatishije abantu bo bakatishije rwose mana yanjye bari bakoreye imbere pe atari ko kuki ubundi rurayo itari yatangaje ibiciro ati harimo ibintu byasobanutsemo ahangaha ibiciro ariko nigeze kubona navyo bari babitangaje ibiciro nigeze kumva babivuga bavuga ati ku birometero bibiri bari bavuze amafaranga runaka nyuma yuko uhagaze n'umumotari cyangwa se iminota icumi irenze muhagaze ukagira ayandi wongeraho renki ibintu byari byasohotse rwose bita ibiciro gicumbi gatuna 170 ibiciro byari bihari tabona byari bihari nabyo byari byasohotse rwose uyati ewana ati ibi bintu ni gahunda rese kabisa ati use iyo babivuga kare ntibategereze iri joro uyati icyakora muhombeje abantu pe ati mwari kubivuga mbere bataragura essence ngo buzuze amamodoka cyangwa se amamoto abamotari ngo baguze za mubazi n'ibindi bisabwa ngo bimere bizakoreshwa ndibaza bizakoreshwa ati ubuzima ni ubwa mbere ariko you should have said it before ariko none mwabivuze mbere natwe ntago duhaka na ko rwose iri tangazo ryari rikwiye ariko none ryasohotse mu masaha rwose ubona ko adakwiye akuze abayobozi bibonye mudufashe kuko mwarabibonye n'ubushize ubwo abantu bavaga muri gahunda ya goma mu rugo yego itangazo ryasohotse abantu bicaye umva twari sasa ni kuvuga ngo rero ni kuvuga ngo ahangaha ni ikigaragaza ko mu gutanga aya matangazo ok bica muri process ndende ariko nanone haracyarimo ikibazo harimo akabazo niba umaze polisi imaze gutangaza itangazo nyuma y'iminota 30 bakarivuguruza haba harimo ikibazo haracyarimo ikibazo mudufashe kugira ngo mugikosore ejo n'ejo bundi utazumva abantu noneho bavuze ati bino nkore kareka rugasanga abantu ikindi wibuke yuko mbere batanga itangazo ry'abanduye covid ndetse n'abakize bigitangira byazaga bitinze cyane nyuma yo gutinda rero baza kubikosora bisigaye biza hakibona mbere ngira ngo ya saa mbiri n'igice byibuze umuntu akavuga ati santu namaze kumenya abandi ariko ku munsi w'ejo Latifa itangazo rijyanye n'abantu banduye nabwo ryaratinze ni ukuvuga ngo wenda tuvuge ko mwari muri kwiga ku matangazo menshi byarahuriranye tugiye gutangaza ko abamotari batari gushyira mu muhanda ariko dutangaza ko hari n'abandi bantu banduye yego ariko nanone aya matangazo nayo yaratinze ako nundi kandi ikindi aya ntabwo ari amatangazo banditse ibintu byinshi ubona ni akamesaje gatoya ni figazi ni imibare kereka wicaye muri iriya ntebe ukamenya uko bimeze gusa mudufashe kugira ngo abantu bajye bamenya amakuru ku gihe
abantu baracyaclaiminga kutamenya nk'abantu bo mu ntara abaraye bavuga bati nta muntu wanze ko rwose hafatwa ibyo byemezo kuko nta n'umuntu wifuza ko icyorezo cyacu ibi ni ngombwa cyagera mu cyamera nk'uko kimeze mu bindi bihugu bitandukanye tutavuza amazina natwe turifuza ko COVID-19 rwose yarangira mu Rwanda ndetse n'abantu batakomeza kwandura ariko none mudufashe aya matangazo atangwa ku gihe abantu bakiri maso ibinyamakuru abantu bakiri kubikurikira kuko ndibaza ko nta muntu wakurikira radio oya ikindi kandi umaze kubona rya tangazo rya polisi urya mutuje habeho gukorana ntabwo tumeze ko mudakorana ariko none murushaho gukorana kuko itangazo polisi yasohoye yari kubiretse kurisohora yimenye yuko nubundi minisante iri buze prime minister iri buze kugira fashaka cyo ibintu mbasha kubyumva neza abantu banduye icyorezo cya COVID-19 ku munsi w'ejo batinze gutangazwa yego impamvu batinze gutangazwa wenda tuvuge ko ari ritangazo rindi ibijyanye no kuvuga ngo iritangazo ryo kuba abamotari batazasubira mu muhanda tuvuge ko impamvu batinze kuba baritangaza byatewe nuko abantu b'icyorezo cya COVID-19 ku munsi w'ejo bari batarasohoka noneho se kuki mwaretse polisi igatsohora rya tangazo ryo rivuga ko noneho abamotari bazemererwa mu gihe mutaramenya uko icyorezo cya COVID-19 ku munsi w'ejo kimeze ihagaze harimo ikibazo kandi kinini gusa mugane umuntu wicaye muhara niwe wabisobanukiwe kuko ndibaza yuko mbere yuko polisi yongera kwibutsa abantu ko moto ku munsi w'ejo zasubira mu muhanda bagombaga kubanza bagatangaza bakamenya ngo icyorezo cya COVID-19 kuri uyu munsi gihagaze gute abantu banduye twasanze ari bangahe uyu munsi ese abantu twasanze ari bangahe bagaragaye mu kihe cyiciro noneho polisi ikagiye yatangaza bamara kureba abantu bamaze kwandura bamara kumenya uko icyorezo cya COVID kugeza ku munsi w'ejo gihagaze polisi ikagiye yakibutsa abantu yego noneho babona atari ngombwa ko yibutsa abantu iri tangazo rikajya ryasohoka ariko polisi yabanze yibutsa abantu yibutsa abamotari ko ku munsi w'ejo bazakomeza bivuga ngo kugera ayo masaha ibintu byari sawa isaba abanyamakuru ko bibutsa abantu bikibutsa abamotari ariko bigeze mu masaha iki ni ikibazo nyine ubwo ibintu bigera gute bifata iyindi ntero yati gusa ikimbabajije gusa si uko basubitse kuko ni ubuzima bw'abanyarwanda ahubwo akazi polisi igiye guhura nako uyu munsi pe kuko biragoye cyane ko abantu bose babimenya ikindi ni uko mu rwego rwo kugabanya ikibazo cyaza kuvuka muri za gare ni uko bakoresha n'uburyo bwo guhamagara nyabuna mubwira abantu bo muri gare ni ukuvuga ngo aha turi ni Kigali sibyo ntabwo uzi ukuntu Rusizi bimeze ntuzi ukuntu Nyagatare bimeze ntabwo uzi ukuntu Rubavu bimeze kuko bose iryo tangazo rya polisi ryabagezeho cyangwa se imyiteguro bose bari bamaze kuyigeza gute abamotari n'abantu si ukuvuga ngo n'abamotari abantu bose rwose bari biteguye ko uyu munsi baza gusubira mu kazi ingendo zitandukanye si ibyo rwose ngo abamotari no gusubira muri za ngendo zihuza imijyi n'intara abari mu ntara bari bavuga ati bamwe bavuga ati turajya mu mujyi wa Kigali mu gitondo hari abantu nibutse bafite urabona ko sivile barayemeye abantu kenzi bacu ariko bakaba ari abantu cumi na batanu ugasanga umuntu ari mu ntara ariko yiyandikishije i Kigali mu murenge mu mujyi wa Kigali afite sivile kuwa kane kuwa gatanu tugeze ko tuba turaseka kandi ibintu birababaje tugeze ku wa mbere ingendo barazihagaritse abantu bazasaba ni ukuvuga ngo harimo ikibazo nyine cyafekita cyangwa se gifata ku buzima bw'abantu bose turi kwa mbere yari yariyandikishije avuga ati wenda reka niyandikishe nko gutake eshanu cyangwa se sheshatu cyangwa se enye nzaba ngeze ugasanga umusore ari mu mujyi wa Kigali umukobwa ari mu ntara umwe azajya ku murenge we n'undi ajya ku wundi umwe amanika ukuba akunda kumanika ahandi kovide we ntabwo byoroshye gusa nubwo turimo turaseka ariko wavuga ni ikintu kibabaje birababaje kandi cyane ni ukuri birababaje pe icy'ingenzi ngira ngo tugana no ku musozo w'insanganyamatsiko ni uko ibitekerezo by'abantu ntago biri gusobanukirwa ikintu cyaraye kibaye nijoro kugeza kuri iyi saha ariko nanone ikintu bagomba tubenda tugana ku musozo w'iyi nsanganyamatsiko yacu minisitiri w'ubuzima yabyutse nyine asobanura ibijyanye no kuba izi moto zahagaritswe kuba zasubira mu muhanda no kuba ingendo zo mu ntara zahagaritswe aho yavuze ati
Impamvu hafashwe icyemezo cyo kudasubukura ingendo z'abamotari n'izihuza intara n'umujyi wa Kigali byatewe no kuba hari ubwandu bushya bwagaragaye mu karere ka Rusizi. Okay. Aho muri aka karere ka Rusizi hagaragaye abantu bagera kuri batanu. Amakuru mfite ndi kumva nuko muri abantu batanu ngo bagaragaye mu karere ka Rusizi harimo n'umumotari. Ministeri y'ubuzima rero iti birumvikana usomye itangazo birumvikana nta n'umuntu wanze kumva ko izi ngendo zahagaye. Oya, nta kibazo. Icyo turi kwibazaho nyine ni amasaha, ni kwa kundi twabivuze kose mbere, ariko nyine abantu nanone ikintu twagarukaho, hari abantu bakunze kuvuga bati mu ntara rwose iki cyorezo cya COVID-19 kiri muri mu mujyi wa Kigali, yego ati rwose iki cyorezo ntago kiragera iwacu. Nyabuneka murabona ko no mu ntara abantu batangiye kugaragara, abantu batanu ntago ari bake, batanu ni benshi mu karere ka Rusizi wacu nzi. Ubusabane n'urukundo mugira abantu babo ukuntu bisabanira. Nyabuneka abantu muri Rusizi mwirinde, mwambara udupfukamunwa, mukaraba intoki. Urumva ko na za ngendo zari bufungurwe zo kujya n'ubundi Rusizi nahe hose ugahura na wa muntu wahuye na wa wundi babamotari. Urumva niba koko murabo ngo habonetse mu motari, urasanga ko uvuga ngo niba ari umumotari koko yaragiye no mu muhanda ndatwaye n'imizigo agahura na bagenzi b'abamotari barasabana cyane. Icyo nzi cyo urumva ko ariko abahuye n'aba bantu bamwe muri bo bahita babafata bakabashyira mu kato. Ariko nanone ntabwo tubonera icyarimwe. Minisiteri y'ubuzima ntituri bubavebe ku kibazo mwafashe. Nta polisi tubeba, nta na prime minister muwa mwabitangarije mu rwose. Aracyari ikibazo gikomeye cyane. Abantu bo mu karere ka Rusizi, abantu bo mu ntara zitandukanye, mu turere dutandukanye, murushaho kwirinda. Ntabwo icyorezo kiri mu mujyi wa Kigali gusa, nyabuneka. Kiri mu gihugu hose. Ngira ngo rero ingamba nshya zo kurwanya COVID-19 zizatangazwa n'inama y'abaminisitiri izaba ku munsi w'ejo, ejo tariki ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu. Tuzaba tugaruka tureba noneho koko turareba hemejwe iki, uko byifashe niba bari gukomorera motari n'ingendo zo mu ntara, cyangwa se niba bari bwongereho 2 weeks. Urumva ntiwamenya ikibazo gikomeye cyane abamotari rwose. Igihe cyo nababwiraho muri ni mwihangane, ariko nyine nta kundi, ni ukwirinda. N'ubuzima hari aho ubuzima bumeze nabi kurusha ubwacu, twebwe byibuze turacyafite naho duhenge kera ugasanga byibuze n'abantu bagifite ubuzima. Kugira ngo dushyire ubuzima bwacu mu kaga, tugomba nyine kwirinda biruta kugira ngo tutakwivuza. Ariko nanone ikindi kintu ku bintu byanjye no kuvuga ngo abamotari twabivuze bafite ibibazo bitandukanye, ariko none ndibaza ko nta kibuno inkunga zitangwa z'abamotari, inkunga mu baturage. Sinzi aho biriya bintu byagiye riri. Uraza kuza wenda tuzanabigarukaho, ibintu tuzabigarukaho twitonze. Munatubwire wenda w'umuherereje kwa bitangwa mu ibanga mwa motari imwe, ugasanga barabafasha mu buryo bw'ibanga, nta motari yafashijwe cyangwa se icyo nagihagararaho. Ariko itangazo risohoka, ngiye ndibuka neza ko mu kiganiro bari gusobanura amabwiriza yasohowe na minisitiri w'intebe. Muri byose ibyo bafunze, ibyo bafunguye, bavuze yuko abantu batakomerewe gukora bazakomeza gufashwa. Yego. Motari kuva mu kwa gatatu kuri iyi saha, motari bewe cyangwa se mwebwe abantu akazi kanyu byiza kuri izi saha katigeze gafungurwa, kwa rutozi twinshi tutafunguwe. Urumva ngo abo batwara imodoka zijya mu ntara nabo akazi kabo karahagaze, kandi nabonye hari n'amakampani yahise bahagarika mu kazi, abavuga ati kontra zibaye zihagaze. Babayeho bate? Tuzabigarukaho kuko abamotari barababaje cyane, barababaje pe, kuko niyo mpamvu bari bishimye bavuga bati tugiye kongera tugire ubuzima twari dufite. Hari abafashe amadeni bagira ngo bafate izo za mubazi, hari abafashe amadeni kugira ngo byibuze babashe kuba basubiza moto zabo ubuzima, babashe kuba basubira mu kazi. Ariko kuri ubu ngubu bimeze nk'aho ibyishimo byabo bigize gute byongeye bigapfundikirwa mu gaseke. Kandi twagiye tubona ko abamotari benshi bagiye bavuga ati no mu gihe cya gahunda yaguma mu rugo, ubona ko rwose abantu bose bari mu rugo. Amakoperative yacu menshi ntacyo nigeze tumarira. Twabonye ko amakoperative yafashije abantu ari nka kimwe cya gatatu mu makoperative y'abamotari aba hano mu Rwanda. Yego. Wumva ko rero ni cya kibazo kiracyahari. Bavuze bati nta nubwo tugikeneye wenda ko banadufasha kugira ngo tutababere umuzigo, dore ko n'undi bamye batubuza, mbese bamye bataduha uburenganzira bwacu twe turi gusaba mu buzima bwacu. Ati mbere ntabwo byatubabazaga kubera yuko wabaga wanakoze ukabona n'icyo gihumbi ukarya. Ati ubu rero tukatubakeneye, ntitwababonye dusubiye mu kazi, ntitwakongera kugera gute kubategera amaboko.
yemeza ducumbikira hangaha ibitekerezo bitandukanye ibyo ibitekerezo byo nabona abantu baracyasinzirere ya acyasinziriye gusa icyo bo bahurizaho ni ya masaha ni amasaha atangazo asohokera ukindi no kuvuga tuti abantu bamaze kwitegura kugenda wapaka inzaga barisi wagakoze uva rusizi ugaruka Kigali cyangwa se uva bavugaruka Kigali cyangwa se ujya no muntu arusubira mu kazi hari imijyango imwe n'imwe yaheze mu ntara yego 2021 bana nk'umuntu uri ku ruyenzi kuza azi Kigali biramworohera kurusho turuka rubavu urya ku ruyenzi wazana amaguru kuri yenzi uwo rero warubavu ni warubabaje cyane avuga ati ariko nabonye abantu barambukirwa he nabavuye hano bagera zangororero n'amaguru hari abageze Musanze n'amaguru ariko nabonye bitewe ikintu kuri iki ya nukuvuga ngo rero ubuzima bwawe hano mu mujyi wa Kigali ubona niba wenda moto bazihagaritse wari umu motari ukabona ubuzima mu mujyi wa Kigali buragoye niko tutakora urugendo n'amaguru sukigira iwanyu niyo mpamvu rero abantu bakomeje kugira gute kuko zangenda uri gukora zangenda ziva mu mujyi wa Kigali zijya mu ntara ugasanga ushobora no kuba wayijyana ni ikibazo gikomeye cyane gusa nanone wenda dusoza cyo twavuga cyo nuko ubuyobozi bwafasha abanyarwanda muri rusange mukadufasha kujya mutumenyesha amakuru ku gihe ko twavuga kugira ngo bidufashe kuba natwe none twapanga gahunda zacu zikurikiraho kuko iyo ibintu nk'ibi ngibi biba bihombeje abantu uravuze ngo abantu bahombye hari abantu bahombye ubu nk'abo warayumenyesheje mu gisata cyabo cy'amakuru ko babwira uti gahunda ni tayari ejo tuzahure turi moto nyuma yaho ukavuga uti nari noneho habeho gukorana n'inzego zitandukanye haba ari itangazamakuru haba hari polisi dukomeze dukorane neza kugira ngo abanyarwanda tubereke umurongo nyawo ariko ugororotse kugira ngo izi ngamba dukomeje kuzubahiriza iki cyorezo tukirwanya nyine muri rusange kuko ni kiri cyorezo gihangayikishije isi by'umwihariko natwe kandi cyane reka rero dusubikire hanga insanganyamatsiko yacu tugaruka mu kanya turi kumwe na Jean Marie Vianney ndakeka nawe buno ari mu nzira ahagera tugaruke rero dukomeza n'ibindi biganiro muri Morning Live.